Baramonda sinoga indirimbo audio turimo turakora video nko muri kubona hano nyine eri maze icyumweru iri hanze turi gushutinga video kugira ngo isohoke nayo nyuma ho gatoya nshinga nabo byumva na usobanukiwe nabiko bite nkora na Lolesi bitanze baramonda sinoga byagushimishije ko numukobwa muri iyi minsi umeze neza imaze icyumweru kimwe ushatse kugira ngo abafana bacu dukomeze tubahereze nyine ibintu biryoshye bitandukanye ino video cyangwa si indirimbo ikishatse kuvuga ni baramonda sinoga ishatse kuvuga yuko nyine niyo wanyemeza gute niyo wampakanira gute niyo wamunyangisha ute sinoga sinamwanga naramubonye ibintu nk'ibyo so no muri video rero nicyo twashatse kwerekana ndizera neza ko izafite image nziza icya kabiri nizera neza ko twakoze iyo bwabaga nubwo ari uyu munsi mubashije kuhagera gusa ariko hari byinshi twakoze mbere kandi nibyo tugiye gukora bizaryoshye video ubuzima uri nk'umwuka ntumeka nagufite sinabaho abantu ngira ngo urabona byonyine aya marayo musanze hanga ntabwo yemenyereye mu Rwanda urufaranga rwa menetse ofere twatanze menshi kabisa byatari bya dufite mu Rwanda azi naho dufite ikoresho byose ariko bya dufite tubikoresha neza kugira ngo tukwereke abantu ibintu bitunganye urabona amashusho akwerekana mu kiganiro nayo akwerekana muri mu muziki biratandukanye umuntu uri kureba umuziki aba akeneye ibintu bitandukanye muvinga niyo mpamvu ubona ibikoresho byose kugira ngo dutange amashusho meza ni uguhindura deco ariko nanone buryo ureba ikintu kigomba kuryohera ijisho urabona view ya hano biragaragara neza so umuntu uzabasha kureba azabona ko hari itandukano riri hagati n'andi mavideo dusanzwe dukora kubera view ihagaragara Igihe cyose umuntu akoresha imbaraga zose afite umusaruro n'Imana iwugenda ariko burya n'imbaraga washyizemo zirakonta kugira ngo umusaruro uboneke yose muri rusange yaranshimishije haba igihe twayikoze haba isohotse iri hanze ubu ngubu ariko nongeye kwishima cyane turimo turakora video yayo ni projet twapanze kuva kera ariko bitewe no gahunda zindi zivanga bituma itaba vuba ariko ubu byakunze isigaye n'amafaranga tugomba gusarura rero nzagukunda mbivuge nibucya mbisubire baramonda sinoka namaze gupimika inkweto yabonye yayo baramonda sinoka baramonda sinoka ni finisaje ngiye Yo, on est platinique. Ni TMC, kuva muri Dream Boys. Simunda TV 10. Simply wonderful. Simply wonderful. Creativity beyond the limit.